ni bo nafushije abantu benshi mfusha abavandimwe mfusha inshuti ariko nabaye nkaho ari bwo mfushije ubwa mbere kuko na my brother first born wacu nawe yamfiriye mu maboko yari umusirikare muri Congo bamuzana bamurashe bamuca amaguru bamaze guca amaguru nge twari kumwe na warapfa numvaga no gusenga ari ibintu biraho ni nk'ukuntu wajya mu mujyi nzabikora nimbona umwanya kuko ntacyo byamfashije gihe abantu bareba amastati barapostinze barareba amavideo sinshobora kubireba nagize ikintu kiteye ubwoba muri njyewe bo urarira hari abantu barabibona ariko iyo abantu bamaze gusohoka bose mu rugo bose bagiye basezeye bakubwira tuzagumana nawe tuzabana nawe ntabwo tuzagusiga wenyine ariko reka nkubwire iyo bamaze kugenda ikiriho kirangiye nibwo umenya ko umuntu wawe yapfuye nibwo ubibona ko yapfuye kuko urinjira mu nzu mugahura muri esikali none uriya ni umugabo we babaraga mu gitanda kimwe ujya kuryama ukabona nawe uhari mu gito ukajya gusinzira wajya kumukora ukabura amubuze donc agiye kutangira kumva amajwi nabayeho numva amajwi gusa buri munsi nakumva umuntu avuze hasi muri salo nkumva niwe aratashe nakumva umuntu uhamagaye umwana nkumva niwe winjiye nakuzamuka gutya escalier nkumva niwe ari ukuntu twahuraga agiye mu kazi nanjye yenda ndi kuzamuka cyangwa turi gukubitana mu gikoni ntagakomeye pe nta nubwo kugira ngo umubwire ngo akomere nawe ntabwo wamubwira uburyo ari bukomere ntibyoroshye ni ikintu gikomeye kubwira umuntu ngo ihangane yihangana ate hari umuntu wambwiye ngo ushasa ngo mana ngo ihangane ko dani ni umwana wawe ni umugabo wawe ni munyine munyigishe ukuntu bihangana bate ko ngiye kwihangana byararangiye numvaga byarandenze uriya mama rero nubwo tumubwira ngo yihangane ariko uwakubaza formule yo kubwira umugore wa Pastor Theo ngo yihangane ntabwo wayimubwira irakomeye ariko agomba kumenya ko afite inshingano zo kurera bari abana afite umuryango munini Pastor yasize nubwo bose atazabishobora ariko abazashobora akeneye kuba afite imbaraga ibiriya bintu iyo ubigiyemo ukabihora muri kari agahinda no kubitekereza no kurira jitojire ngiye nari ngiye kugira umutima wari ugiye kuzasa ko nari nsigaye nanirwa guhumeka byaramfataga nkananirwa guhumeka nkavuza induru nari mfite umukobwa ukora mu rugo mu rundi kazi yarandeba akavuga ngo mama Kenzi ngo wonge ureba amafoto ya tonto hari ukuntu nareba ifoto nkayita mpinduka ukundi kuntu bibaze kuba ufite umugabo ariko mwajya kuryama ugafata ekuteri ukambara mu matwi kugira ngo urebe filime ubone ibitotsi kandi uryamanye n'umugabo nta mucunga nabona asinziriye nkabikora kugira ngo mbone ibitotsi nazajya abona byanze niba afite umushuti we azajya afata niba ari moto ari imodoka agende yicare kuri uwo mushuti we arire burya ufite umuntu uriraho nabyo biraryoha arire kabisa arire atahe yarize kabisa atahagaruke mu rugo asekera abana abakorera ibyo agomba gukora abereke ko ejo ari heza abereke papa wabo ko ari ahantu heza nubwo ngiye mbivuga byari byananiye ariko ubwo nibwo agiye gutangira kumenya yuko umugabo we yawe ariko imana imukomeze abantu nibamara kugenda nibwo azababara cyane birenze birakomeretsa kasi epizo niko nitwareka nizere ko umeze neza cyane nizere ko uri amahoro nizere ko ukomeye aho uri hose hirya no ku isi nizere ko uri amahoro ni ukuri ku bantu badukurikira bari hano mu Rwanda ku bantu badukurikira bari hirya no hino mu bihugu duturanye ku bantu badukurikira bari muri diaspora hirya no hino ku isi hatandukanye ku bantu by'umwihariko badukurikira bari mu gihugu cya Congo kubera ko uyu muvandimwe turi kumwe aha ngaha arahazi cyane yarahabaye ku bantu badukurikira bari mu gihugu cya Kenya arahazi cyane n'ubu niho aba ku bantu badukurikira bari mu Rwanda ubwo hantu hose hari inshuti z'uyu muntu ku bantu badukurikira bakunda cyangwa barakunze Arami Ministries imwe mu makorali nk'uko abantu bose babyita abantu bose barimba bari hamwe hano mu Rwanda yaba ari ministry yaba ari iki byose bite babyita korali abantu bose bakunze cyangwa se bakunda iyo korali n'uyu munsi
banamukunze muri iyo korali reka mwese mbaye ikaze aho muherereye hose hirya no ku isi nk'uko n'ubundi uri kubibona nicaye muri Semporo n'ahantu heza cyane n'ahantu heza pe habera ubukwe habera ibirori bitandukanye ubusitani bwiza kandi bwakira abantu benshi parikingi yagutse iyo ushaka barabatekera udufirigo hafi amafoto meza amamodoka atwara abantu bacu nyine n'ahantu heza pe safuraho Rao Kassien. Umeze neza. Biragenda namoro. Yego. Sha urasa neza pe. Merci, merci cyane. Aka makeup urumva. Kaguhaye. Kamaye pe. Merci, merci. Nigeze kubona ahantu hamwe umuntu w'Imana reka mbari ko mwita yari yakoze ikiganiro ahantu afite inzara nziza nk'izo zawe pe ariko nkabona abantu bari kumucira urubanza eh umuntu w'Imana ufite inzara zimeze gutya udatuma nzisha umuntu atazambona oya iyo umuntu agucira urubanza kuri kubwiza buri supplementaire wishyiriyeho makeup inzara umusatsi mwiza bigenda bite ubitekereza iki byo ndamwumva biterwa na societe communauté yabayemo kuko nanjye byigeze kumbaho nigeze kubaho mba muri église itabyemera cyane cyane deja ukabona umukobwa wambaye nk'ipantaro ukagasubira mukobwa n'indaya batwumvishaga ko ari ibintu biteye ubwoba noneho wareba umukobwa w'imaki kera makeup enda zari zitari cyane ukabona umuntu wisize rouge à lèvres ku munwa ufite inzara ndende nubwo zaba ari ize akabonaga wamubonagamo ikindi kintu kubona indaya pe bavuga ati ya mukobwa ni indaya yararangiye yego niko nyine twakuze tubibona ubwo uwo muntu rero bose namurenganya ni communauté abamo na société yenda kuriyemo cyangwa abamo n'imyumvire n'imyizerere ye ntago ntago namukondana ndamubabariye uramubabariye yego yitwa Safi Mugisha abantu bakunze Ararume Ministries baramuzi n'umwe mu baririmbyikazi cyangwa se mu baririmbyi harano batabikunda ko umuntu ashyiraho umusuma ngako kantu kakazi ngo babumva kari ku undermining igitsina gore numwe mu baririmbyi bari bakomeye nubundi nubu bakomeye abantu bakunze muri Ararume Ministries yanyuze muri byinshi cyane mu bijyanye n'urushako rwe yanyuze muri byinshi mu buzima yanyuze muri byinshi n'ukuri byabera buri muntu wese isomo yanyuze muri byinshi muri ADPR yanyuze muri byinshi pe numwe mu babyeyi banyuze muri byinshi ariko uyu munsi bakomeye ibyo yanyuzemo bishobora kubera buri muntu wese isomo tugiye kuganira muri urwo rugendo ndetse turibuze no kuganira ku tuntu n'utundi anatubwira uko amerewe mu gihugu cya Kenya ari gutura muri no minsi mfite gahunda yo kuzajya gusura abantu benshi cyane muri Kenya uzabona ibyo biganiro ariko mbere y'uko nzagenda nyine nagize umugisha n'amahirwe yo guhura nabo nubundi nzajya kureba Safi ngo ahikaze kuri Max TV urakoze cyane nanjye nishimiye kuba ndi kuri Max TV umwe na Cassien turavugana ariko finally ya naraje ndi mu bintu byinshi byinshi ariko twakomeje kuvugana nishimye cyane kuba twahuye live cyane yego ni n'umugisha pe kuba uyu munsi tugiye kuganira kuri Max TV muri Ararume Ministries amakuru yaho ntabwo yahiruka amakuru ndayazi kubera ko nubwo ntahari ariko ndahaba tugira groupe nyine ya Ararume ku isi yose tukurikirana amakuru ya gusa sindajyayo yo ariko nago ngomba gusubirayo ntarajyayo rero nago ngomba gusubira ntarajyayo ngomba kugenda guhura n'abavandimwe banjye kuri hano umuryango mugari yego umuryango wabanye nanjye mu bihe byinshi bihe bikomeye mu bihe byoroshye mu bihe byiza mu bihe bibi cyane bibi bavuga ko Ararume yabanye nanjye ntabwo bigeze bandikura bambanye nanjye barankomeje mu buryo bufatika mu buryo bw'amasengesho mu buryo bwa
ngo ga counseling bakankansolinga bakankomeza bakambira ko nkomeye yuhuye n'umuntu akakubwira ati urakomeye, you are very strong, you are strong woman, uzabikora, uzabigeraho, uzagera ku bintu byiza cyane, ukuri biguha imbaraga nyinshi. Rero alarme muri abo bantu benshi bagiye bampa imbaraga cyane, kandi mu buryo bufatika n'ubutagaragara ariko nkabibona. Yego, safi ninde, abantu tuganire bakuzi hanyuma twinjire mu byukuri. Naho hantu bagufashije nyine nanjye mpise ngira amatsiko ndetse n'inyota mu byukuri. Safi ninde, iki nicyo kiganiro cya mbere ngiye gukora kuri microphone nahinduye CV. Yego, hambere navugaga ngo nitwa Mugisha Safi, nkaba ndi single mother, ariko ubu ngubu noneho nagarutse ndi Mugisha Safi uri married. Uri married, wow. Ubu ngubu Imana yagiye neza, yahinduye stati yanjye, ubu ndi marie, mfite umugabo nkunda, mwiza nkunda, kandi unyitaho buri munsi. So ndabishimira Imana rero, nkaba ndi umuririmbyi uririmba indirimbo z'Imana, uririmba n'indirimbo zifasha abantu bose mu buzima busanzwe. Ntabwo ndirimba sekila, ndirimba indirimbo z'ubuzima, z'Imana, z'ubukwe, ibintu nk'ibyo. Hanyuma nkaba nari umukristo wa Victory ba Kanombe, urenze kuri aeroport. Pasiteri wanjye yitwaga Pastor Josephine Mukabugingo, akaba muri Amerika, ariko church iracyahari. Nkaba nari umuririmbyi wa Alarme Ministries guhera 2010 ngira ngo kugeza n'uyu munsi ndacyahari. Nubwo nta performing ariko ndacyari mu Alarme, kandi ndatekereza ko ntazava muri Alarme aho nzaba ndi hose. Nkaba naririmbaga ijwi rya kabiri ryitwa Alto, nkaba nari mu bantu bayobora worship, kuramya no guhimbaza. Nagiraga iyo opportunity yo kuba nayobora, nabyo ntabwo ari ibintu byoroshye. Ikindi hari ikindi ni iki ikindi ni uko ndi umuntu uri social, nkunda abantu, nkunda gufasha abantu iyo mbishoboye, nabishoboye nyine ubwo nta bushobozi mba mfite, ngira urukundo. Mu ijwi ko harimo amakisi ameze nk'aho wagira ngo Kinyarwanda kirimo kitari cyinshi cyane. Nigihe umaze muri Kenya, naho wakuriye, ukuntu ndi kwikokora nkakivuga neza. Kuri njyewe navukiye muri Congo, twakoreshaga ururimi rw'Igiswahili cyane, yenda n'Igifaransa ku ishuri, ariko niringara ahantu twabaga turi. Ntabwo rero Ikinyarwanda nari nyizi, twakuze tuvuga urwo rurimi, tuza no kuzamenya nyuma ko turi Abanyarwanda, ntabwo twari tubizi, twumvaga turi Abakongomani nyine. Habaye ibyabayeho byo mu Rwanda, murabizi, intambara biza kuafekta n'abandi b'Abanyarwanda babaga mu bihugu byo hanze, nk'abaturanyi b'u Rwanda navuga. Urumva ababyeyi bagiye muri Congo kera, ariko tuza kuzatahana natwe nk'abandi bose. So biba ngombwa ko tugomba kwiga ururimi rw'iwacu. Yego, ariko birantangaza ukuntu nshaje nararumenya neza. Urumva birababaje kuba ushobora kuvuga umuntu akahita yumva accent yawe ko itarimo neza, kandi mba numva nabikoze. Wewe wagerageje sha, nukuri turi Abanyarwanda ariko bawe muri Congo. Njye mvuga ko ndi umukongomani, ntacyo biba bintwaye. Yego, kera twavuga ngo njye ndi umuzayirwande, ndi umunyarwanda zayiroze. Yego, so niyo mpamvu ngira ngo ariko numvaga njye mbivuga neza. Noneho no guhora ugenda uva mu Rwanda noneho ugiye kuba muri Kenya. Muri Kenya naho urumva ntakoresha Ikinyarwanda cyane, abantu mukorana buri munsi, buzima bwa buri munsi
abakenya bakoresha ikinyarwo igiswahili n'icyongereza so bibangombwa yuko usa nkaho wibagiye ururimi rwawe ujya kwiadapta mu rundi rurimi rw'abantu muri kumwe nabo ngenda aho ndanzarinza nzana imvi narakimenye yego kuko ndumva nifite vision yo kugenda amahanga yego ndacyagenda nshobora kuzajya ahandi noneho ugasanga none ndi kuvuga henda nk'igispanyol yego urumva ikinyarwanda kizagenda still kiza cyakindi cyanjye yego iyo uri kwibwira abantu wavuze yuko mbere wavuga kuri single mother ubu ngubu ntabwo uri single mother uri umugore wubatse ubana n'umugabo mbere reka duhere nyine urumva hari impamvu mbere wari single mother uyu munsi ukaba uri none uri umugore ubana n'umugabo inkuru yawe yanatumye ubona ko Arumi Ministries ari umuryango kubera ko bakubaye hafi ugiye kwiganiriza abantu uyihera hehe Safi kasiye ushaka kumvuga amabanga yose hano ndakubwira ariko natangiye mu rushako rwa mbere nshaka umugabo ntabwo nabaye single mother ko narabyaye ndonye ndabyara nabanye n'umugabo turabyara hano batatu b'abahungu beza hanyuma nawe murabizi ibibazo biba mu ngo up and down ibintu nibigende neza ugaforsa ugasunika ukavuga ati basi bizahinduka bizahinduka bikagiraho bikanga none ukagenda no handball nasengeraga icyera nti twasengeraga muri ADPR noneho ukajya kuganiriza nk'umupasiteri wawe cyangwa umuyobozi wawe akakubwira ati nta mukristu usenya amukristu usenya rwose niko zubakwa ntabwo wasenya urugo ejo uzasubira kuri arutari uzaririmba uzabwira icyo abantu uri umukozi w'imana ugomba kwihangana nicyo ugomba kwigisha abantu so ugakomeza ugaforsinga ukizirika ukizirika ariko ugasanga finally n'urwo rugo uvuga ngo urimo uraruproteje ariko ugasanga we nta protection ufite y'ubuzima bwawe so byabaye ngombwa yuko numva ndananiwe numva ko ngomba kurekeraho kwiforsa muri ibyo bintu nabonye bidaha bitari bitazakunda byatangiye bite bijya kuba bibire reka tube ariho duhera umugabo mwarahuye murakundana cyangwa se wenda murabana twarahuye byandi by'ubuzima bugira gutya mfasha icyo gihe ndibuka ko ababyeyi banjye ngira ngo nta kazi bari bafite badakora kandi njyewe nakunda kwiga nshaka kwiga ashaka atangira kumufasha kuba niyaha igihembwe kimwe bigakunda ubundi bikanga urumva ababyeyi bakiva muri Congo bageze mu Rwanda utuzi turabura nta kazi so mukabaho mu Rwanda no kugira ngo ugasanga muri kwiga nabi ukiga igihembwe kimwe kindi ntiwige yenda hari abantu bagize amahirwe yo kwiga bakiga neza urabizi ko hari n'abantu iki gihe baba bafite abantu babishyura n'ahantu ashaka hose ariko ugasanga ntashaka kwiga ariko hari undi mwana hano hanze bashaka kwiga ariko yarabuze ubushobozi yabuze support so nabayeho nshaka support yo kwiga ariko ugasanga famiye yanjye yari ifite ubushobozi bukeya hanyuma uwo mugabo atangira kumfasha nkiga igihembwe kimwe ikindi nkasiba ikindi akanyigibo bituma rero mwiyegeza kugira ngo n'uburyo niga agufasha kwishyura ishuri ngira ngo nari mu wa kabiri niba ari mu wa mbere secondaire mu wa kabiri ndiga ngeze igihembwe cya kabiri biranga ariko kwishyurira sitire akwishyurira akubwira ko mukundana cyangwa nk'umuntu byatangiye ari ubushuti busanzwe ari umushuti w'umutante wanjye nge nkabibona ko abikora kubera azanye n'umutante wanjye ariko ahubwo nawe murabizi ufite target kakana reka ngafate neza yenda ari ukuntu bizagenda neza so muri deuxième secondaire so birangira tubanye mudakundanyeho cyangwa simbizi niba narakundanye ubwo nari mbizi buriya birangira tubanye ishuri ubwo nari maze no gutwita deja maze gutwita
kwishuri birahagaze. Ishuri burari hagaritse. Ari hagaritse njya mu byo kubyara. Aho niho natangiye struggle y'urugo rero. Ntabwo urugo rugeze rumpira. Ntabwo nakubesha ko nigeze nishimye. Nabanye mute. Habaye ubwumvikana hagati yawe nawe ko mugiye kubana famiye yarababanishije. Wagize ubwoba yagize ubwoba yuko natwise kandi nagushobora kujya iwacu kubabwira ko ntwite. Iwacu bari bafite ya bari bafite babyita basinga muri ADEPR no bose noneho twari dufite ya imyizerere imyizerere yuko nta mukristo ushobora gutwita adafite umugabo takoze ubukwe babyita ngo n'ubusambanyi babyitaga ikindi kintu kibi cyane ngo ni ikinyendaro babyaye ikinyendaro bakagushira kuri ya rutare hariya bakagusomera ni nko gusomera kugukatira urubanza do you know ndabireba noneho niwacu rwose ntabwo nayinemere kuba nagera ntabwo nagomba kujya imbere ya papa ndibuka nagezeyo rwose narirukanwe urumva ababyeyi baba bangayiza risque zo kuba bafite umwana sa nuko nagiye umugabo aranyakira umusanga ntaba abana nabanje njya ku mutante wanjye nyine uwo wawundi mushuti bari banaturanye so mutante wanjye aranyakira ariko ndamuhisha ko ntwite ndabihisha nyuma nza kurwara bimeze nka malari njyana kwa muganga baravuga ati nta kintu arwaye uno mukobwa aratwite uyu mukobwa wanyu aratwite kasiye ibiseka ati aratwite tante nta kindi yakoze yahise ahamagara wa mutipe nyine arabyemera vraiment aravuga ati nta kibazo naze mu rugo aramubwira ati wabo bamenye ko njyewe umuntu wamuteye ninda tuziranye byo ari ikibazo gikomeye ubunteranyije na famiye nuko twajyanye n'umugabo ndihisha namaze hafi umwaka urenga niba atari ibiri iwacu batazanumba ubana n'umugabo kandi tutabanye neza mu by'ukuri none se ukigeramo mwahise mutangira kutabana neza nono byari biri aho ariko urabizi uko ugenda buca ugenda ureba akageso umuntu atashe mu gitondo muracyari bashya umuntu yasinze umuntu ibintu nk'ibyo umuntu atangiye kuvuga nabi umuntu ba utuntu no bigenda bikomera umuntu atangira kujya arwana kubita so mbona harimo no kuzarisika ubuzima bwanjye mbaho muri iyo situwasiyo bigera mbona nzahava nacitse n'ukuguru cyangwa naravuyemo amaso nashoboye no kuba nakwikorera narabaye nk'ikimuga maybe bigatuma nazananirwa no kwibeshaho cyangwa no kurera abo bana so gakeya murabanye umwaka wa mbere murabanye umwaka wa kabiri ariko birushaho kugenda biba bibi donc byatangiye kuba bibi cyane aho donc bitangira kuba bibi cyane nyine byahiriye hehe umaze kubyara umwana wa mbere deja no ntarabyara deja narabyara mfite inda nkuru ubwo namaze hafi amezi angahe barambuze nta muntu uzanumva imaze kugira inda namaze hafi umwaka mu rugo batazanumva ntwite kanze nibuke neza ni umwana wa kabiri ngira ngo nibwo natwise inda y'umwana wa kabiri mbona bimeze nabi ndumva ko nagiye ntwite iwacu nko kwiyahura bwa ntabwo bari bunyice ahantu ufite kujya ndagenda ntwite inda y'amezi niba ari atanu ariko narakubitwa pe numvaga ndushe yari gukubitaga umugabo mu rugo awe mbaho mu rugo buzima ukajya uhisha ari ibintu byinshi biba mu ngo ukavuga ati ntabwo nshobora kwishyira hanze kambika ibanga ryanjye n'urugo rwanjye ariko ntabwo ubayeho hari abantu benshi babayo muri ubwo buzima akavuga ati sinshobora kwishyira hanze abagore bagenzi banjye baranyemera babona ko ndi umuntu warongoye n'umuntu ufatika ushobotse ufite
power so ngomba kuzihangana paka ariko nago ari byo ubaye utabayeho kuryama kararurira ukabyuka mu gitondo amaso atukura ugira ngo itabiri itabaho ariko hari abandi bagore bavuga bateho kugira ngo mbane n'umugabo w'umukene yajya nkubita ariko natashye muri yo vewiti sawa ntacu akomeze bihana abo gabo bafite imbaraga ntabwo nari nzi no kurwana enda bo baramukubita urushi rumwe nakamusubiza urundi cyaka mukubita ebyiri akamusubiza rumwe gye rero nago na bon narageje mu byukuri kasiye narageje yego ndagerageza ndwana nabyo nanjye mba nk'abo bantu bihangana akavuga kameme abana biga neza hano nakoraga bari bafite scholarship bariga hano heza abana banjye biga kuri excel kandi niho nakoraga ntuka niba umwana ashobora kuba yiga hano ishura miliyoni ntagara hano horoshe nari kuba nihanganye mba mu nzu itakodeshwa sibyo mfite imodoka yo ku kazi dutwari tugarura nta kibazo nari mfite ndahembwa nagomba kwihangana kwashobora kuba nakwitunga ariko ahantu bigera ukatangira gutekereza risk zizaba zirimo kandi n'abana nabonaga bitangiye kuba affecta nese ko bya mwabyaranye abana batatu watangiye guhura n'ibizazane ku mwana wa mbere wa kabiri yajemo gute wa gatatu azamo gute niko akundi bumva warushye ukavuga ngo ugiye muri konji wanyu najya muri konji bimwe bita kwahukana nibyo bita kwahukana mu kinyarwanda ukagenda ukavuga reka ngende ntabwo nzagaruka ukiraka ntabwo nzagaruka ukicara ariko njye ntabwo najyanaga abana ntabwo yabamaga noneho nagerayo natangira guhangayika kubera abana atangira guhangayika kubera abana nkareba ko nakoragaho biga nawe nkabona urabona abana bayo bameze neza urabibona ukabona nago bishimye nago bameze neza ugasanga mba naje na pakinze nabaza nibyo mbazana ariko ugasanga abana still nago bameze neza burya umugore tubyumve neza abana berezwe n'umugabo bon hari abagabo rwose bazi kurera cyane ariko burya ababura akantu ka mama shambona biranze nkongera nkagaruka nye nka nigarura ukigarura mu rugo ndigarura rwose shaka siye nkagaruka nkavuga reka ngaruka abana banjye nago nshobora kwihangana ko babaho kuriya muri kwa kugaruka ubwo harimo akantu k'urukundo na kake akagarutse baracyaguharaye ubundi akagiyemo undi akaba arinjiye nawe ndamubyaye ubwo muri uko kumubyara n'izo sitarako zikongera zigatangira inkoni pa navuga sinzongera imyaka ikaba ingahe ndangije nageze ahantu numva wapi ndavuga ni ntabwo bizagira endi nziza swati napfa kubera ntagira hati atake swati ubwonko bwanjye buzagira aho bube nka buveho kuko natekerezaga cyane kurusha gutekereza cyane ubuzima mbayemo kurusha gutekereza gushaka amafaranga gushaka ubuzima buzatubeshaho ejo ntekereza ibibazo mfite gusa nkabona n'ejo nzapfa nzagira kanseri y'ubwonko cyangwa umutima wanjye uzagira aho uhagarare n'abo bana ndi kuvuga ngo ndi guproteje urugo narwo mfite n'abo bana sinzashobora kubarera nibwo nafashe initiative yego tutarakomeza uyu munsi ntabwo ari wowe gusa umuntu arya aganira n'umuntu cyangwa se yareba muri comment ugasanga itorero wowe hari muri ADPR ugasanga itorero nyine ntabwo rimubuza donc kwivana muri violence ari gukorerwa mu rugo icyo gihe wowe itorero ryari bimeze bite ryakubuzaga nyine kuva mu rugo kandi uri gukubitwa uri hafi kuzapfa shano kuri barakubwira ihangane antuka nta mupasiteri ukubwira ngo uva mu rugo ntabwo abikubwira arakubwira nta mupasiteri akubwira ngo genda uzinge ibintu byawe utahe kuko mu nshingano ze ntabwo birimo inshingano ze ni uguhuza abantu bakabana akaramata noneho ugasanga ako karamata ntagahari so ukamubwira se pasita ni gute bizagenda gute ko mbona ubuzima bwanjye ntabwo bufatika mbwira ati ihangane komeza usenge ntagiye imana itagisubiza imana iza gusubiza buriya mugabo azahinduka nshya ni ukuri hari n'igihe yahindutse aranabatizwa aba umukirisitu
ariko nari naragiye mvuga ko ntazagaruka pepepe sinzagaruka urishima ndishima mba arambwira yarakijijwe n'umukristo uteye ubwoba ndavuga umugabo wanjye uzi ukuntu umukunda reka ngaruke nsubirayo akijijwe rwose arangiza arambwira ati gerera bikoze kugira ngo ugaruke urabona biriya bintu nabivamo kiga nikoreye bibiliya mu kwaha sha birangira n'urumva abapasiteri barabikubwira ariko nizo nshingano ze mu by'ukuri n'ababibona ababibona ariko akavuga se uyu muntu azavuga ati niyo namubwiye ngo aveyo se pasiteri nazavuga se nabwiye pasiteri arambwira ngo ninsenye iyi ni rwose na pasiteri yanyemereye ngo mbivemo urumva pasiteri ntabwo yafata izo risiki none mahereza asaba zabaye ko bikunze kuba bikunze kuba pasiteri nta sinzi niba ari umupasiteri ukubwira ngo uzabireke urivemo ntago bon kenshi urababwira bakagukansoringa bakagusengera bakakubwira utegereze imana kandi ntago ubuze igihe cy'imana ngo kizaba ryari imana niyo ifite gahunda zayo ntago wamenya ngo iza gusubiza ryari none se utekereza iki utekereza ko umukristo wo muri ADEPR cyangwa se mu rindi turo runaka urugo ruri kwanga ajya agisha inama pasiteri ajya agisha inama umutima we agisha inama umutima we n'ubuzima bayeho pasiteri amwihorere bo yamubwira pasiteri icyo azamubwira ni ukumubwira ngo komeza usenge kandi ukomeze wihangane nta kitagira iherezo urabyumva nazibana zidakomanya amahembe nibyo bintu bakubwira ariko wowe ni wowe uzi iki uba icyo uri kubana nacyo buri munsi pasiteri ntabwo abizi ni wowe uzi urugo rwawe ni wowe uzi umusaraba wikoreye uburemere ufite pasiteri azakora inshingano ze nka pasiteri aza gusengera aza kubwiriza aza kwihanganisha aza gukomeza nunabura n'amafaranga azayaguha rwose akubwire nta mafaranga yo guhahira abana ufite akakohereza amafaranga ariko ni wowe uzi ibuye wikoreye yego niwe ubizi njye ntekereza ko umuntu wese waba afite ibibazo nk'ibyo nahuye nabyo n'undi muntu wese yahuye nabyo ko sinjye wahuye nabyo njyenyine antuka nta mpamvu yo gukomeza wikorera umusaraba udashoboye kwikorera kubera idini ngo uri gutinya ngo ndi umuyobozi wa korali ngo ndi umuyobozi wa worship team ngo ndi umuyobozi wa protokole ngo buse ninsenya bizagaragara gute no ni wowe ubizi ni wowe uzi ikintu ufite muri wowe kikubabaje kikuremere na ubonye urabizi pasiteri akubwira ko asezeranya abantu kuzabana akaramata batandukanywa n'urupfu ariko njyewe noneho nta nibyo nari narakoze nibazaga n'impamvu ndimo gukomeza guteseka yego nahise nicara ubwanjye ndavuga ntabwo nshaka kureba ibyo abantu bavuga bazavuga yesi urugo ruramunaniye kandi ari umukozi w'imana ari umukozi w'imana ahagarara kuri arutari aratubwiriza turirimbira tukajya mu mwuka ubusa azongera ahagarara atubwiriza azatubwira iki nta kintu azatubwira wa wundi nawe burya azambwira ngo ihangane nawe yarananiwe kwihangana azambwira ngo n'indongorwe nawe rumunaniye icya mbere cy'abantu batekereza umusingo mada ubuzima agiye kujyamo agiye mu buraya nta kindi agiyemo ubusa bari abana azabatunga gute nta kundi n'abagabo bahita bakujajinga uko bumva babishaka ibyo bintu byose rero bikuzamo ugahita uvuga no malgresa reka njye mfate inisiyative zanjye nshaka ubuzima bwanjye reba abana bawe ese bazakura bate ese bazagira iyihendero kwanza so ugahita uhitamo wowe icyaguha amahoro nshaka inzira zawe zaguha amahoro nawe umuhereze zitayimuha amahoro wowe ubufashe umwanzuro uravuze ataritari sinzayisubiraho ntacyo ariko reka nkize ubuzima bwanjye uzati sinzongera kugaragara ndi imbere ndirimbira abantu ariko roshe pe ko numvaga nyine ari wo mwanzuro kandi numvaga ntabatazongera kunyemerera kujya imbere kuri mazabahu bahita kuri arutari nyine ngo njye kuririmbira ugatute utangiye kubwira ngo imana irakora we yaranze byaranze ngo imana ikunda umuryango ikunda urugo imana izakubakira ngewe we rwasenyutse ni gute se uzabibwira abantu ni ibintu bitumvikana ariko malgre sa ntabwo ariko byagenze nabaye nko muri victory ubwo nasabye rwose mba nicayeho gatoya mbanze nitekerezeho
Бо, нта нуго набисабye нарабузе. Нарабузе набаye nk'umuntu wiburishije cyaho gatoya. Hari habaye iki rero? Ni umunsi wa nyuma uvuga uti uru rugo sindi burare mu uyu munsi reka ndusohokemo ngiye kwemera nitwe indaya ngiye kwemera nitwe ko umurimo w'Imana naniye ngiye kwemera umuryango wanjye unyite igicibwa abana banjye bitwe ibinyendaro kubera ko batabana na papa wabo birere bijyane birere yenda bazananira kubera ko badafite indero ya papa urumva ni ibintu bikomeye yego byari bigenze bite rero umunsi wawe umuvuga uti urugo sindi burarimo niki niye cause immediate yabaye shaka se irakomeye ndibuka nari nagiye kutwagiye kuririmba i Bugande ari invitation ifite Uganda ajyanye nawe aririmbye bo muri Victory urumva nasize urugo ndamubwira ngiye kuririmba ahantu anago yambuzaga ну я чач, на кого я вим был загапе, там где он дадие, арико на радие, урон басимари, на ве, ну куна кого я гарусе мруго, сава на ве вари мруго воньине, на Мухамма гаранги табуга ну онди моно, ну онди мугор, урабжун ва, аканука, я ве, я сон дафуга, вину вишура куба, вимезе нави. Навыя Юганда деже, бон, антукани миси на гомба кумарайо нараи иутишиже, да таха, коко бари бачи на батоя, бари кумену мукози муруго, ба гомба куджа куишури, синси, бон, на гончага кубите чириза, наи сенза, нанжира куипанга, ни чечечее, бон, на нуунди, бину пьосе кончува, кува навжи курира. Шакинзу, хафья кази, хафья банавига, бухоро. Зундай вона, дай шура, вайсига маранжи, вакури вину бьосе. Ша. Да, ярия джему кази, наисен фата, имодока, да пачира, и бьона гомба куджана. Антука синавай вамуну, вганго, ндегу пачири вину бьому руку. Наравне с ним, когда они чинят чимге, а таза фуганго, мугоре араджи откуда вину бьёшь? Я рансавуй. Вапи. Нари гурие матела, нари корешереди гитан, дарум банари панз. Чимге гура на матела я бана, а масафрия, я. Фата, и чину на фуган афани мруре аругони тапи. Абзади камфате тапи, муже нара гуриневе. Тет кичарас турги. Его, нава, нава. Чака ко, ару мунузавганго яра агурутсе аджана ни винубджанж. Умугоре араджи аткуари винубджанж. Но. Синшуа нокуби течерисбжовин. Таба альканджеве, джегуша киша, бисмабганж. Ну конаджие, на анжира чимге кучимге, мкура чимге, эжонгури чинди, инхевенда гура. Гурчо. Ни панга, бухоро. Да, Убузима буракомез. Арко сеса. Ари диабану дукора, чиган, руму, нури, кутубгуру, генду, я не знаю, мы не можем говорить, что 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 мы не можем говорить, Tekereza ko nawe wenda biri mu bintu byatumaga abamesha cyane. Ntago nakubwiye ngo uriya mugabo yari umugabo mubi niyo mbivuze umuntu ari kanga. Iyo yabaga atanyoye yari umuntu mwiza cyane. Yari umuntu mwiza wabaga wanamumenaho n'amazi wakora n'ibintu byose avuge. Ariko ikintu cyamwicaga nyine ni uko kuba yanyoye inzoga zikamunanira kuzikontrola. Nibyo naho ubundi mu buzima busanzwe twari couple nziza cyane yaza kuba yarabishoboye akaba yareka ibintu byo gusinda byo kunywa kuko nibyo byamuteraga ibyo bintu byose kuko yabyukaga nawe mu gitondo akakubwira ko ibintu ntago abizi ntago abyibuka ntago azi ibintu byabaye agasaba imbabazi donc nanjye nkumva agahinda karanyishe nkongere
nkangira nkazitanga yabonaga narakaye cyane akabona valize zirafunze aragiye agapfuka makarira akarana nabona arize nanyagahindaga kandi abana oke agasinya amasinyatira banizongera nuko ubuzima bwagiye bugenda ariko mbona byaranze tu mbona byaranze ndavuga reka nawe ushobora kuba nanjye ndi kumufunga mu buzima bundi reka muve muvire mu buzima njye gushakisha ahandi nawe ajye gushakisha ahandi maybe ari ukuntu hari umuntu wadusetsaga atubwiye ati hari ukuntu umuntu agenda akishakira umugabo kumva uriya mugabo si uwawe ni uwundi muntu nawe ati mugagenda mugahura mukibanira ariko nawe ahantu ari umugore we yagombaga kuzashaka Imana yamugeneye nawe ahantu ari nawe ni nk'igikweto nyine uba wambaye kitagukwira ugikurura ugikurura ati mpaka igihe azahura n'urukweto rwe bagahuza ati ugasanga nawe ahantu ari umugore ntibumvikana ntibahuza nti kuko suwe mwarihuriye mwenyine ariko bitari mu bushake bw'Imana ariko rero kuzamenya ubushake bw'Imana nabyo ntabwo ari izi muri iki gihe ubona umuntu agukunze akwitayeho tukavuga ati ni uyu nguyu ubushake bw'Imana ni kwa kundi muhura nyine mugahita muhuza wowe nduvuga ati ubushake bw'Imana bwarabaye yego so ubona abantu badafite donc passa bushona abantu bafite ku Mana n'urugo kuri wowe ubona muyiheshusho abantu Imana niyo yakubakiye nimba urugo rwanze ubwo hari impamvu komeza bla Imana ntabwo yatuma urugo rugenda nabi ihangane niko zubakwa kuri wowe Imana n'uburyo abantu bashyira Imana mu rugo rwabo ubitekereza iki sha mvuga yuko mu byukuri first of all Imana niyo yubakira umuntu ariko kuzamenya uwo muzubakana nkatwe nk'abantu bambaye umubiri ntabwo byoroshye ni nyine ni kwa kundi uhura n'umuntu ukavuga ati uyu muntu umenya ari we muntu wanjye bo ariko hari n'abandi bagira amahirwe ngo bakabakerekwa abandi ikakwereka ati kasiye ukabona umuntu uhita isura ngiye ariko nturambona ariko ukazagenda rimwe ugakubita n'abatizi wa mutipe singuye Sigwizi kasiye. Ee. Ukibaza se uyu mutipe abahe nzamukura. Ee. Ukabaho ariko wajya guhura n'undi muntu ukabana ni muhuza nimwe. Ariko buri gihe Imana ikagikwereka. Isura ya kasiye. Niyo mugabo wawe. Ariko kasiye se abahe simuzi. Ariko bijya bibaho ukasanga umuntu ati finally bagahura. So rero ntekereza ko abantu bose buryo ujya kubana n'umuntu before mu byukuri urabibona ko bizagenda neza cyangwa bizatazagenda neza hanyuma mu byukuri nabonaga ko ariko nta mahitamo nari mfite nta handi hantu nagombaga kujya urumva ariko iyo uhuye n'umuntu urabisengera nicyo kintu navuga ugomba kubisengera cya mbere ukabona murahuje icyo usenga ni ukugira ngo Imana itaza uwo muntu atazahinduka muzagende muhuze umenye weaknesses nawe amenye izawe umenye ukuntu muhandoringa ibibazo byanyu mudashakuje bitagiye hanze mutagiye guhamagara hirya no hino ukamenya uburyo kasiye nzi yuko afite weakness iniye nzayihanganira bya byose mwarakundanye mwarakoze fiancé muramenyana ukajya umenya tu kasiye agira akabazo kanaka nzakihanganira so nje nkanje ntabwo byigeze bibaho nta fiancé yabaho yabayeho ntabwo ukundana byabayeho numvaga ari umuntu umfasha gusa ariko rero no gusenga mu rushako nje numva ko harimo ishusho y'Imana namwe ubwanyu birahura pe ntabwo ntekereza ko wabaho wakuba ku rugo Imana itarurimo Imana ifite uruhare runini mu rugo nyuma rero y'abana batatu umugabo muratandukana birarangira ibyanyu nayo biba amateka sha birangiriraho ukimara kuva muri urwo rugo byese birangira cyane ntabwo wasubiyeyo noneho oya nahise nanirinda communication kubera ko numvaga mugira imbabazi sometimes yaramvugishaga akanyinginga akansaba imbabazi
akanyereka kuno satani n'imbonezi kamfata yaranabwiraga n'abantu ngo uriya ndamuzi ngo nyuma y'amezi atatu ngazagaruka yafashe se azagaruka ubundi before nago nafataga inzu najyaga mu rugo ariko noneho that time naravuze no rika ntangire nimenye ko ntagomba kuba mu rugo ngomba kuba iwanjye ntangire ni n'ubwa mbere pe nari nafashe inzu yanjye ndavuga ni reka ndebe nange uko bimera so biragenda biravansa bigenda neza yego ngenda mwikuramo ariko mu bihe bya mbere ntabwo byari byoroshye kumwikuramo numvaga nagiraga guca nkumva nijoro ndyamye nkumva narakomaze niwe araje numvaga arahaje numvaga ariko bigera aho ngenda by'ubwoba cyabyo kumukumbura ntabwo ari byo kumukumbura byari by'ubwoba numvaga azaza kamera mu madirishya bakayakubita ndabwira mana yanjye araje nakumva imodoka ye araje ariko sha bigera aho ngenda ndanamuteye n'ubwoba mubisha ko narishinganishije namaze gutanga narishinganishije ngira ngo yaravuze ati aho ngaho noneho ariko mu by'ukuri ntabwo byari bihari numvaga gusa nshaka kuba ndi sefu nawe ntabwo yongeye kunkurikirana abana bashakaga kumusura bakagenda muri wikendi yenda ariko ubuzima bwarangiriye aho kominikasiyo yanjye nawe nyikatiraho ntabwo nashaka kuba nahura nawe navugana nawe numvaga nzongera nkagwa muri wa mutego w'imbabazi n'impuhwe yego n'idini n'ababyeyi kandi niba ababyeyi nabo bakomeza bambwira none se ubu ni amaherezo arayahi ni amaherezo nayo nyine mu byihorere gutyo yego none se ngo yako yaratubwiye ko yahinduye neya mu mwihorere abana mu rugo bakambwira ati si ubwo uzabaho gutyo nabo ntibihorere yego abana ntacyo babaye tumeze neza so nuko twatangiye twaje y'ubuzima yego wiza kwisanga mu rundi rugo gute rero uyu munsi urimariye twabanye na icyo gihe ubwo nari mfite ubwo abana banjye batatu na petit frere wanjye niwe kade niwe bucura mu rugo turashakisha ubwo yari akiri umunyeshuri nshya sinzi ukuntu nicaye nkurura amakuru y'uko Nairobi ubuzima ushobora gushakisha ukabaho first of all nahise mbanza njyayo njyenyine njyayo yari ndibuka ari muri decembre muri 2014 njyayo ndatembera hari umukobwa w'umukenyani twakoranaga muri kuri excella njyayo mu buryo bwo kumusura iwabo turajyana basura iwabo arantembereza ngeze Nairobi nsanga ari kominote nini y'abanyarwanda y'abarundi numva po ndavuga nanjye kameme ntago hano hananira ntahantu ushakisha ntago nta hantu hari freedom ikabije ku buryo buri muntu wese azi kwishakishiriza Nairobi ubu narishakishiriza byuko mu gitondo ugasanga hari arashyira chips hariya udashyize ariya magi ndakubwira ubuzima buzananirara aya mbona abantu nta muntu uba ukwitayeho ibyo ukora byose nta muntu ukureba nuko ndangije ndabireba ndeba amazu ayishyurwa angahe amakaritiye aya make amakaritiye ahenze ngenda niga nawe ndavuga ngo ibyo byose ntabwo ndi ikigwari ntabwo nzagera hano ngo binanire nageze mu rwanda navuye muri decembre muri janvier itangira ndicara nkajya ndara nicaye nkora imibare ya Nairobi nzagenda gute nkora gute hari nari mfite udufaranga kuri konti yanjye nari mfite na botike hariya hepfo ya aeroporo nari mfite iduka ricuruza ibintu byo kurya imyaka ibintu nk'ibyo ariko umu petit frere wanjye rero niwe wabikoragamo nshya ndicara ndabara ndavuga ko kuki nashobora guhindura miliye nkajya gushakisha mpita mbwira petit frere ndamwicaza ariko you know what uko ngiye kujya kuba muri kenya arambwira ati nanjye rwose nabishyigikira shaka umukiriya w'iduka dushaka umukiriya umusisita wanjye barambwira ati nanjye ubundi ndashaka gukora kanyigure ndanyigurishije sisita wanjye nari mfite amafaranga makeya kuri konti ndaterateranya mbansezeye muri alarme ndababwira rero sima hano buri kungora nshaka kugenda muri kenya alarme nabo bahita baneranyiriza banera inkunga amafaranga ariyongerera fata inzira n'abana tugira Nairobi
ntangira ubuzima nyine struggleinga shaka kazi ariko akagoye na kazi wabona how work permit ufite na KRP ufite foreigner ugomba kubanza kubishaka ashaka kubishaka ni struggle mbona biranze ndavuga sinakora kano kazi ngewe ntangira kwirya ariko kako nari mfite agafaranga kuri konti ariko nkabona ari kugenda shira ndavuga se nashira bizagenda bite nasira mu Rwanda ndabona niti kese nsubizayo ubusabana nzabategesha basubize mu Rwanda enda mbona giye guseba abana nahasanze nibo banyakiriye mama wabo n'umushuti wanjye twasingara muri Victory amwita mama ndifu nawe warambwiye ko waretse kwirya wakoze akazi umukobwa ari nabanshakiye akazi yitwa Emeline anjyana hano ndareba ntiwakwemeriye njye gukora akazi muri salo nambwa nyamara hano ubuzima bwose ubaho ndareba mbonye bitangiye gukwama nahise njya gukora da muri salo ndagenda ndakora mita njya kwiga kogosha ndogosha kogosha nkuka bagabo bogosha ina cyane yaka kazi kabagabo nge nkogosha se wasubira ari abakogosha ntago wasubira oye ukogosha imashini cyane ndagakora bien hafi imyaka ibiri ndogosha so nangira kurwara umugongo ndogosha ni imashini apana gusuka nkuko by'abagore oya ndee nakoraga apana by'abagore nje no gushaka gabo abagore abana niko kazi kanje ariko twakoraga percentage niyo mbona biri kurya neza ndabona mbona renti bituma nanimuka mva mu nzu ya make amba mu nzu nziza ntangira ubuzima buraryoha mva ndi yakiriye kubera kogosha kogosha hari abintu ni nakazi keza niba ushaka kogosha umuntu kuri sentisa cyangwa igihumbi ubwo se ukafata porcentage y'igice igihumbi cy'amashiringi n'igihumbi cumi yenda tuvuge ubwo se buri munsi ntane bitanu ku mukiriya ubwo niriwe mpagaze kuva mu gitondo sindicara ubwo nshobora gutana n'ibihumbi hafi mirongo itanu ku munsi ntabwo yari amafaranga make yari menshi cyangwa ibihumbi mirongo ine kandi nkakora n'izindi hari n'igihe wakoraga n'andi bintu bita fesho iki nakoze ako kazi gaciriritse nk'umuntu uvuye hano yansubira akavuga sa niko kazi ukora ni yesi ayishuwa nimbwira cyane karantunze ngewe nta kibazo mfite ugasanga umuntu afite isoni z'ibintu nkora nkange mbikora ntacyo bimwe ari wowe wowe ntange bimaye amahoro bintu birantunze noneho ugasanga nk'ahantu tutwaho ngo safi sha ni umukire kibaza ni umukire ariko ntabwo bazi ibintu nkora kata zanjye nza kuzageraho ndwara umugongo kubera guhagarara yari n'igihe nabagaho ntagira umwanya wo kurya kubera abakiriya nagiraga abakiriya kabisa umwaka avaho undi yicara undi avaho undi yicara undi avaho so nkamara umunsi wose naruhukaga rimwe mu cyumweru nakoraga na dimanche na satade bibona bintangiye kurwanjya mu bitaro barambwira ati ugomba gufata konje ukaruhura umugongo wawe ufite ikibazo sha ndabireka nyuma nza kuzabona akazi rero muri umutipe umwe yitwa byinshi yagiye muri Amerika nawe arambwiye ati ariko ko ufite talenti kuki udashobora gukoresha talenti yawe kuko hano ari muri Kenya ikintu cyose wakora cyagufasha agenda kunyintorodusa ku bakidumu muri bandi zabo nyuma bita mbona akazi nyine ku mushuti wa kidumu witwa bayino afite bandi ntangira gutyo mbangiye muri muzike sasa numva mbona akazi kabaye ubuzima butangiye koroha sasa yego nkora covid bikubisemo kazi urumva na abantu bakoraga amahoteli ntiyakoraga ubushomeri burinjiye bo hasigaye peti fureni wari ukora nawe yarakoraga kandi kazi ko kogosha ariko yakoraga kogosha abagore amakupe ibintu nk'ibyo bisa nk'aho ari udutunze turwana na renti nyine ibintu nk'ibyo covid yinjiyemo habahinjiye kampani yitwa Forza ibinjiye muri Kenya iyo kampani mbambonyemo akazi ndaplayinga umuntu amuza nabo basi ntanga sefu yanjye baranyakira bankoresha interview mbona akazi commercial agent bambonye akazi muri ofisi mba ndaruhutse akazi ndagakora karamfasha kabisa na petit frère nawe akora noneho foza yaje na covid yaje deja twarimutse mu nzu twabagamo tugenda twifatira compound yacu
Iyo nzu yahenze ndavuga wa ubuzima buraryoshye. Muri Kenya umuntu umufarena agafata inzu yo hasi no hejuru bavuga ngo nta kibazo dufite. Yego. Twiba nibwo COVID yakubisemo. Yego. Tuvuga izi nzu tugiye kuyivamo tugiye he. Nibwo ayo ako kazi kabonetse. Na petit frère nyine dufatanya yari mbe niwe yabaye nk'umugabo wanjye tubana ubuzima bwa buri munsi. Hanyuma mbonye ako kazi umuhungu wanjye arangiza secondaire nawe musabiramo akazi urumva ubuzima bwa buraryoshye. Tuhe ako kazi karakomeza. Eh warastagorinze kweri. Ubuzima burakomeza ariko bwabanje bukajya bubamo ibyuma biteye ubwoba ariko nkaceceka ntawe ndi bubibwire ndirwanaho ntavuga se aba bana ndabafata mbasubize mu Rwanda ntagasuzuguro nihagazeho reka nkomeze nihagarare yego nkomeze ndwane ya nkomeza ndarwana na petit frère turarwana hanyuma muri 2021 muri décembre petit frère arwara yego niwe mfashe no kurera abana banjye ndavuga ko n'uburere bafite ubu ngubu niwe wari papa wawe niwe bakuze babona nka papa niwe wa muntu uvuga ati se watashe utahana umugati ese umuriro urashize nta muriro wewe ufite amafaranga agura umuriro nyiri nzu yatangiye kwandika ama message niwe ufite amafaranga bumuhaye mbe ni nka partner wawe mu buzima yego bigeze muri décembre muri 2021 ararwara mu nda akambwira ndababara atangira kwivuza bakavuga ni amibe bakavuga ni sinzi ngo ni tifoide bivaho noneho barambwira ariko tonto ararwaye ariko nago yashagaga ko menya ko arwaye yaravuga turi imubwiye ko ndwaye yatangira guhangayika suhirwa nawe nyine nk'umuhungu nkaza nkamubaza si umeze neza meze neza ntago urakunda kwinjira mu byumba by'abahungu none nakingura aryamye nkamubaza umeze neza dan ngo meze neza tajye ku kazi ngapi ngo ngiye siga nkora online ariko natajya ku kazi aho akazi kawe yakunda gukora online bamuhamagaye ari umukiriya ngiye numva ko ari ibintu bisanzwe ariko abana bambwiye ko mamwe uzi ko tonto arwaye ati ngiye umuhungu wanjye mutambwiye ati na petit frère wundi arambwiye ati rero agera nijoro akaribwa pe ntagasinzira nibwo nasabye akazi ku uruhusha ndavuga rero ngomba kumenya ikintu arwaye mujyana ahantu n'ibitaro biba Kenya babyita Mama Lucy barambwiye ati turabona afite ibintu by'amaside byinshi mu nda mujye kumukoresha mucishe muri scanner tujyana bita Germany ni ibitaro byitwa Germany bikora ama examen y'amascanner gusa tugeze baratubwiye ati ko tubona umwijima w'uyu muhungu ufite ikibazo wabaye ibisebe byinshi cyane ndavuga okay none baratubwira tuzagaruka ejo bongeye barebe niba koko bafata ka examen ka cancer barebe niba yarabaye kansere cyangwa se nibisebe bavure bafasha ka examen baratubwira abantu turabona yarabaye kansere kwezi kumwe kanseri iba mwijima urashize batonyaguritse ati niko bimeze tugeze batujyana baduha transfer muri bitabo bita Kenyatta Hospital turagenda batubwira ati agomba gutangira treatment za kanseri urabona nk'uko umeze nyine umeze neza ntago yabyiyumvishije bakibimubwira yahise asa nkaho acitse intege tumwumvisha ko ari level ya mbere urazakira nanjye by the way numvaga azakira numvaga ameze neza bizashira maneho tumugejeje baratubwira ntabwo dushobora kumutangiza treatment za kanseri y'umwijima tutamenye ahantu iyo kanseri y'umwijima yavuye tugomba kumenya maybe harani turuka tubanze tumenye aho yavuye tubanze tuhavure basanga impyiko nayo yarashize yaratubwira ngo n'impyiko ye nagi imeze neza yarashize nayo n'ibisebe noneho baravuga ati ni kugaruka mu tugakora indi examen tukamenya juste iyo kanseri yahereye noneho tutangire kuvura aho yatangiriye batwatsi tuyibonye umwijima tuyibonye mu mpyiko reka turebe noneho aho iva yego gukurikiraho tukomeza ama examen baratubwira ati you know what urutirigongo rwafashwe turabaza se none ati rero urutirigongo iyo rwafashwe n'ibindi bintu kereka dufashe
ati reka tukomeze tubaraza umuhinde aramuvura mufata ama examen ha umunsi ukurikiraho nanone ubwo baracyakora ama examen atubwiye ati rero turabona servo yafashwe ubwonko bwe bwafashwe ahantu kaho ngaho niho twatangiye kubona yuko yacecetse atari kuvuga so muganga tubwiye ko bagiye kumutera imiti kuko ubwonko bwe bwagize ikibazo buse nkaho butari butakora bube buryamye ugake amutera imiti shaba tangira kuvuga ngo bagiye gutangira treatment zo kumu ubwo turi muri counseling sasa bamamagaye nari nagiye gusenga ahantu twagiye gusenga ahantu ku Kenya no mama bita mama Vanessa mu pastor atubwiye ati rero genda aho niwanyu hari umuntu uhagurutse ku gitanda aragiye agiye hese ati umugoroba nurangira urababimenye cye ndambwiye ayesha umuhungu wacu arakize suko bazamuvura uriya muhungu azakira bo n'ibindi bimenyetso bagiye batubwiye nawe ubwo yagiye yarota ibintu tafuka azakira navuye gusenga ntaravamo baramamagati ushaka kuza ko bagushaka kwa muganga nuko mpita nsiga mama ndambwiye reka niruke ndambwiye ariko reka ngo utegereze tujyanire rimwe atoya we irukanga ugende ako we arasenga cyane yari yabibonye niwe wamubyutse mu gitondo ati vaye tujye gusenga ako yari yabibonye Imana yamweretse ko agiye turiruka ngeze kwa muganga banjyana muri counseling bambwira ati umusaza wawe rero bimeze gutya urutirigongo rwafashwe ubwonko bwe nabwo bwafashwe tugiye kugerageza gukora nk'abantu ariko Imana niyo ifite final igisubizo so musenge mumukunde mumube hafi mumwiteho abone urukundo rwanyu twavuye muri counseling tugiye kumureba ari abantu bari baje babarundi nabo Imana yabohereje utazi babariza ahantu icyumba bamo ati Imana yaboreje gusengera umuntu urimo hano baraje baramusengera twarangije gusenga mu tipe yagiye umunsi my brother agenda bimbere ibihe bitabaho biba ibihe bikomeye ku buzima bwanjye yawe ni bo nafushije abantu benshi mfusha abavandimwe mfusha inshuti ariko nabaye nk'aho hari bwo mfushije ubwa mbere kuko na my brother first born wacu nawe yamfiriye mu maboko yari umusirikare muri Congo bamuzana bamurashe bamuca amaguru bamaze guca amaguru nge twari kumwe n'abarapfa narababaye ariko uyiwe yarambabaje kuko yabaye nka mu partenaire wanjye mu buzima twarabanye kuva ari muri primaire nibwo bwa mbere nari ntandukanye nawe niko nabyita niwe wafashe kurera abo bana muri za struggle zose umwana keneye minerivara akabimenya dukeneye rentire sinzi umuriro urashize ibiryo turi kumwe mu buzima bwose mu gahe gato katoya cyane muri mu short time mu bihe bitabaze abaranshitse abanciye mu maboko ntago nabyumvishije nahise mvuga no iyi niyo mana nasengaga iyi niyo mana nakoreye imyaka yose naravuze nago Imana ibaho niba koko Imana ibaho narayisenze narayikoreye ntago yankorera ibintu nk'ibi ntago Imana yakoreye ibintu nk'ibi hari ukuntu muvukana ariko ukabona ko hari nk'umwana iwanyu ashobora kuzaba ikintu mu buzima uzafasha na famiye niwe mwana nabonagamo ejo hazaza naravugaga namutse napfuye ariko Dani ahari numvaga zandirira abana kuko numvaga nta wundi muntu wabarera nta muntu wabitaho niwe wakuze abareba azi ubuzima bwabo bwa buri munsi abaha uburere numvaga bo Imana irabikora ntago uburana n'Imana n'uyu munsi nicara nkatangira kuyibaza ariko nkavuga ntazaba nka Yobu katangira kumbaza ngo nyibwire umusatsi wanjye ku mutwe n'ingahe sinyizi Imana ni Imana ituye ahiherereye ntitutazaniri ariko tubana nayo buri munsi nagiye mbona amakansoring menshi nyine kugira ngo aruke mu nzira ariko nari nanjye ubwanjye numvaga ubuzima bwanjye busa nk'aho buhagaze yego ibyo bihe byagusigiye isomo ry'ubuzima Safi sha byansigiye isomo ryo kuvuga ngo nukuri muri isi turabagenzi muri isi wibanire neza n'abantu wigendere ibona ukabona uri mwiza ufite igihagararo cyiza ariko Imana igiye cyawe n'Imana ibigifite
kandi ntukadepande ku numvaga ndepanda kuri ya mungu pe numvaga ejo ntahari ni arahari numvaga na byananira mbona waga ndi umushomeri akaba yatunguruka numvaga nta kibazo mfite ndamufite donc na nekereza ko nari namugize nk'ikiyirwa mana cyanje kuburyo ntago natekereza kuba nazashaka n'umugabo ntago nabite ntago ari ikintu cyambaga muri njye yo kuba nashaka umugabo numvaga nazabikora yenda nshaje nishakira umusaza tuzadusunikana abana baragiye barashatse barakuze numvaga yenda yenda ntakifite ubuzima bugoranye maybe sha atari no muri Afrika reka mbivuge gutyo kuko numvaga ndi gushakisha uburyo nzanajya no hanze excuse numvaga yenda ngeze nk'iburayi numvaga nshakisha ibyango nashakisha ibyangombwa ariko ndavuga ni yenda imana niko yabiteganyije ko ibintu byanjye byose bizabera hano muri Afrika umuhungu afuye numva nanze ibintu numvaga no gusenga ari ibintu biraho ni nk'ukuntu wajya mu mujyi nzabikora nimbo n'umwanya kuko ntacyo byamfashije nzabikora ninjya gushingura umuntu muri eglise nzabikora ninjya muri mariage y'umuntu ariko ntago nzongera gufata umwanya wo kwiyiriza ngo ngiye gusenga ngo ngiye ngo kujya ku musozi nageze abugande ku musozi gusenga byose ndavuga ni byose byabaye ubusa ari aya majuru nakoreye imana ndavuga ni ntagibaho ntago kameme wakorera n'umuntu ari umuntu ntago wakorera umuntu neza ngo azananirwe kukwitura ntapfa nuvaga imana ntagibaho waje kwivuguruza kuri icyo cyemezo cyo kuvuga ko imana itabaho ni ya ntuza wavukiyemo ukanayikuriramo navutse nsanga iwacu uri mu bapasiteri nakoze ib'imana bakubwira imana noneho ukagenda ubitekerezaho gase ese wa mugani ko uyu muhungu yapfuye yagiye hehe sundi ari sundi wandemye ninde yibaza mama yarambyaye yaravuga ndavuga papa nawe yaravutse ese uko byagenze bavuye nyine ngenda nsoma nibyanditswe ntangira kujya ndavuga si uwo mama mama Vanessa yarambwiraga ati nta kindi nakubwira kuko sinakubwira ngo ihangane sinago mbizi uburyo wakwihangana ntibibaho ujye usoma bibiliya yonyine izakwigisha nkajya nsoma bayibo natekereza umuntu aho yavuye ntekereza imana nsoma abakurambere bacu uko byagenze ndavuga nibaza uburyo imana uburyo yaremye umuntu abagiye bapfa abagiye bazamurwa mu ijuru ndangije ntangira gutekereza ku mana noneho ndangira kugira n'ubwoba ndavuga ibintu navuze ku mana ubunyishe koko uyanyigaruka ati uyu mukobwa ni uko ari kuvuga ndavuga ni uyanyigaruka umujinya bavuga ati aka gakobwa kagenda no kuma moto n'ibiki byose mba nakabirindura kagapfa cyaka kamanuka kuri esikariye ntangira kubitekereza ngira ubwoba ntazi ugiye nahere nkivuga nabi ntubirimo irandeba ikanyihorera asuye nanjye yanyivugane nagenda mfata igihe cyanjye njya gusenga nsubira ku mupasiteri ni umukenya ngenda ngiye gusenga ariko nari maze iminsi ndimo ndasenga nsaba imana imbabazi niyeza nihana ndongera ndihana pensa nk'umuntu wongeye nongera natura agakiza bundi bushya muri ngewe ndavuga reka imana ni imana ntawuburana na ndagenda ngiye gusenga kuri uwo mupasiteri aho kugira ngo ambwire ibintu nshaka ngiye kumubwira n'ibintu ndi gutekereza ndikorera n'ubuzima bwanjye ukuntu bugiye kugenda arambwira ngo ufite ubukwe ntabwo gusuye umutipe ubukwe nta muntu ukundana nawe nta muntu ngewe ndetinga nawe bagabo narabazinutswe numvaga nta gahunda mfite y'ubukwe ndavuga ni bya bindi by'abapasiteri namwe tuzagaruke kare twaje dutinze ni umutipe ashobora kuba yananiwe ariko ibintu yahereyeho numva ari kuvuga avuze ko ndi umunyarwanda ntanzi arambenyirwa iki ariko nkava ubukwe ngo disiya ndavuga disiya ndaceceka ngo byakire arambwira nzamura amaboko nsengere aranambwira ati ako kazi kawe rwose nabigusengeye kuva kera kukavamo neza ndakavamo njye hehe nta kandi kazi mfite arambwira ati ni ako kazi kihorere ndamubwira no
akajya bibimbira ati ka kazi kanyu nakabakora bakora nabantu urumva ni nk'urusimbi ngo ibyo bintu ntago ndambwiye niko kazi nkora kandi karantunze akabura bibimbi ambwiye ati rero ugiye gukora ubukwe this year ndamubwira pastor that is not possible arambwira ati hazaza umuhungu umugabo wa mbere siwe wa kabiri siwe ubwo ibyo yabimbwi bwa kabiri ibyo cyo giyambwiye ko ngiye gukora ubukwe cyane umva ndabipinze ibiri yangiye gupfa kwemerera ibintu by'abantu bigira cyane ataransengera ubukurikiye nza kuzagaruka iyo ngiye asubiramo ibyo bintu ngo this year you have a wedding ndambwa njyewe ndambwa njye ntabwo ndetinga anyone arambwira atagiye kuza uza detinga wa mbere aza kudetinga ariko siwe uwa kabiri siwe uwa gatatu niyo ndabaye se nzamubwirwa niki wenyine uzabibona uzabisengera uzabibona uwa mbere azaza ashyiremo ibintu ubone uzagira ikintu gituma umwanga gusa uwa kabiri nazaza agira ikintu ubona kitagenda neza yenda udahuje utamukunze ati uwa gatatu rero ni uwo nguwo ati kandi ati kandi umugisha wa rega muri Afurika ye umugisha wanjye nzi ko nzaba ubona mu Burayi ni umutipe arimo arambwira muri Afurika shani bigenda gutyo ndavuga ngo ari kunyicira umugisha ari kunsubiza inyuma kwiruka ugeze hariya akabwira ngo subire inyuma ni hariya numvaga umutipe afite joke ndangije mbita mbibwira umuntu twajyanye shani uriya mugabo agiye sinzi ibintu arimo aravuga ndataha sizi ukuntu twahuye ni umumama wundi w'umushuti wanjye witwa mama rera nta nubwo tweze tuganira arambwira ati ariko sanjye muri iyo minsi isigaye nsenga nkabona imbere yawe ubukwe naha nibwo nawe ngiye gupfa nahise ubukwe ya mana navuze nawe ubwe ndarane nanjye ngiye gupfa ubwo mutangiye mushaka ibintu byo kwambara ngi mukiriye ambwira ati ariko usigaye utekereza ibyo bintu ntabwo ari ugupfa ndambwira njyewe rwose maze ku yajya gusenga bari mbabari udasengera ibyo bintu kuko sindi redi nona ibintu by'ubukwe ubiretse twahura akambwira mama rera akambwira ati nyamara nkubwize ukuri njye maze kubibona inshuro zitandukanye kubona n'umuntu kandi uri serious jya gukora ubukwe nta nubwo ntekereza ubukwe nta nazi nta bukwe nshaka simbishaka pe mube mubiretse yego muri ibyo bihe nyine by'urujijo byo kurakara byo kurakarira imana byo gutangira gutekereza ubuzima bugiye kugenda gute bigiye kuba nari mfite umupartenere ngiye gutangira noneho life yanjye nyine umuhungu wanjye akazi kaba kararangiye nsigaye mu kazi njyenyine ubu ntangiye gutekereza ko ngomba kubisunika tu zihagararaho mpaka nibwo umuntu yaje menye wa mbere yaraje mbona ari ibintu bisanzwe n'uwa kabije ari kure yaraje ahubwo niwe nirukanye cyane ndamubwira reka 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 ndamubwira namwe ni umunyarwanda umunyarwanda akisema umunyarwanda uka mbaga ntekereza umuzungu umuntu nyine uzankura hano ndamubwira hoya hoya sinigeze namubaza witwa nde ariko yaje kwirebera umuntu gusa ukora hafi yaho nkora ntago nakubwira ngo habayeho connection ngo habayeho umuranga umuntu yaramumbwiye ngo uriya muntu ngo ameze gutya nanjye umuntu azambwira ati urabona uriya mutipe ameze gutya nireka reka reka ntabyabayeho mwarihuriye twarihuriye gutyo niho imana yaduhuje we nyuma urukundo wumva uratangiye kurwumva nta nubwo nari nzi ko urukundo rubaho naje kugenda ndubona ndavuga bino bintu bibaho ubu nabaranga mvuga uyu mutipe arakabya azabivamo mvuga ari ibintu bitabaho atika mbona umutipe ni umuzungu mu mutwe rukundo keya cyangwa nkajya mubwira ne ndabazi uraharaye urahaye ejo uzaba babivuyemo ngo kubera iki ariko ko warahuye na deception ariko urumva ntituraganira ngo ubwire background yanjye nanjye ntaziye atangira kunyemvita ndamubwira nza nimbona umwanya sha ntangira kumulimita numva bizakururana ejo ntangire kwicuza reka mbe mbiretse buhoro buhoro nkabona aciye ku kazi aranshuhuje kamesaje bite umeze neza urataha ryari ngo we lifti
Tatano za nijoro. Nibwo amasaha nataga. Ariko kazi kanyu tatano. Primana nataga satano za nijoro saa sita kawangeze mu rugo. Shaka abona umutipe araje araparitse antegereje aranyuye. Ariko uyu mutipe menye afite urukundo. Ntangira kugenda mbyakira buhoro buhoro. Ngiye kumva numva arambwira ati nyamara ngiye ndashaka kumbera umugore. Ndaseka. Uti none. Umugore. Wo kugira gute? Wo kuronka. Umugore. Wo kugira gute? Isa nago nonaha byakunda we uretse. Saba tubitekerezaho. Ariko numvaga ari marajokinga nanjye naramwe nehe. Ndabazi buretse buretse. Ntago ndagize gahunda nonaha pe. Ninjye nifitiye famiye. Abana ubwo numvaga nimubwira abana bangahe batatu tuzabukora nyine nzakubwira numva kubwira umuntu ufite abana batatu mbo nanjye ubwanjye numvaga ari ibintu bitoroshye umugabo ugiye gushakana ngo ufite abana batatu ngo aremeye kurungura numvaga ahubwo nyine ubwa mbere angejeje mu rugo areba iwanjye arandeba areba abana arabasuhuza mbwira ati sha niba ari n'ikintu nagukundiye n'abana bawe kuno buryo abana babitonda wayi burere ubona ko arabana babana na papa na mama nushaka kubitekereza kuno buryo wihagazeho wihagazeho umugore ufite umugabo ahubwo nta ufite tutangira urugendo gutyo mbona urukundo ndavuga bwa bya bintu bibaho yego aragusaba cyaransaba arankwa fastirembo shanumva urarungurwa ushiro mu muryango cha ndavuga ni nanje I will die for you ndirimbo nga we die for you pe urukundo rarubona none rwa rukundo rwa nyarwo pe ubu rugo rumeze rute shaman I thank god cyane ndashimira imana cyane imana yampaye umugabo w'icyifuzo cyanje navuga ni icyifuzo cyanje ntazabantu cyagomba kuva yego ariko nibwo nemeye ko imana ibaho pe imana yazanye umugabo from nowhere famiye yanjye nizanye niyo wabo iwabo nizibanye niwacu ariko famiye zibahuza sister wawe yaziranye na sister we urumva brother wawe yigeze kwigana na brother we ibintu nk'ibyo ariko nge ntago byigeze bibaho nta connection yabayeho Imana yabikoze. Ushaka wanyuze mu nzira we. Imana yabikoze iramuzana iravuga ati yaragutindije iragutegeje. Ukuntu wantutse ati reka ngukorera akantu. Kankwereke ko ndi Imana. Kankwereke ko ndi Imana. Iragendera bikora iramuzana umugabanyitaho. Yego. Shantukana ka kazi nkavaho. Ariko meze neza ariko sun mba gutangira cha kwikorera kandi ibi byose bizagenda neza yego imana izagushyigikire abantu bari bari kureba n'ikiganiro bari kubona link hano hasi ni link ya YouTube channel yawe iriho indirimbo zawe nziza zivuga imana zivuga ubwiza bw'imana ku bantu nyine batari bumva batari basanzwe bari bamaze igihe batumva ijwi ryawe muri Alarm Ministries bari kubona indirimbo zawe hano hasi turi kugenda tugana ku musozo safi ariko shakomera pe wanyuze mu bikomeye ariko nshimye imana ku uyu munsi wishimye kandi umeze neza umuvandimwe wawe arahera tuzongera duhure nyine ku munsi w'umuzuko nk'umuntu wemera iby'imana cyangwa se wemera umuzuko ni nk'uko n'uyu munsi kubera ko wanabaye n'igihe kinini cyane ukorera imana uri mu bantu nawe ubwo bashigishwe n'urupfu rwa pastor Theogene Nzawe nagiye nkomera uzi gupfusha kumva ko ari we wapfushije wenyine niko nari meze numvaga ko nta wundi muntu wapfushije nkanjye numvaga ari njye wapfushije numvaga ari njye wahuye n'ikibazo gikomeye mbona Bravan arapfuye mbona sinzi ndarapfuye none ejo bundi Pastor Theogene naravuze sinanjye nishyira mu mwanya w'uwo mugore nishira mu mwanya w'abo babyeyi sha nishira mu mwanya w'abandi bantu ndavuga imana ifite uriya mugabo yatumye nceceka yatumye nkomera ndavuga imana ibaho imana iragutegura imana itegura abantu bayo pe
uriya mugabo ntabwo yagombaga bo tujya tubivuga muri yagiye ngo ntabwo uriya muntu yagombaga kubaho kuko ibintu yakoraga byari ibintu byiruka cyane even my brother yakoraga ibintu ukabona kabisa yagiraga neza yafashaga abantu adafite n'ubushobozi uje muri Kenya nta ukabona azanye abantu mu rugo simbazi ngo uno muntu ntabwo afite ahaba reka bari hano ashakisha ubuzima ugasanga donc yikorera imitwaro y'abantu akajya kumushakira akazi akamwigisha ubuzima akamwereka ndavuga ko ubuntu umuntu ufite urugendo ubikora nyine nk'umuntu uri kwihuta Pastor Théogène yatubereye umugisha mana nyagasani nta kintu umuntu yavuga ngiye abantu bareba amastati barapostinze barareba amavideo sinshobora kubireba nagize ikintu kiteye ubwoba muri njyewe nagize ubwoba bwinshi umunsi bambwira ngo Pastor Théogène yapfuye arabwiye ntago ari we Pastor Théogène uri kuvugura muzi uramuzi anyereza aka video ndavuga wera nibyo abanyamakuru ntago uzi ko nyine baba bashaka gutwika arambwiye ati no umutipe yakoze accident nagize ubwoba reka nkubwize ukuri ntago nashatse no kubikurikirana ngo mbirebe numvaga nsa nk'umuntu usuye ahantu hatari heza ndababara ariko nakomezaga umugore we pe Imana ibifite impamvu niko batubwira Imana ntago twamenye impamvu yayo ariko imbere ni heza uriya mama nakomere cyane impamvu Imana bayamusize wenyine nuko ibizi ko ari intwari kazi kandi azabishobora azabigeraho azerera bari abana Imana yari ibintu bishobora kubirinda Pastor imbere yenda byazatuma atabona ijuru niko tubitekereza nk'abizera uvuga ati Imana hari ukuntu iri kubona imbere yanjye yuko nshobora kuzaburije ukwe ikintu runaka ikakinkuraho before ikanjya nakiri kare so naruhukiye mu mahoro nadusuhurize abagiye niba bajya babona na simbizi zadusuhuriza abagiye bose henda ku muzuko tuzababona uyu mubyeyi akomere hari yarize amarira menshi cyane kuwa kabiri kuri church kuri ADPR Nyarugenge ari kumusezera yarababaye cyane uriya mumama biriya bintu urarira hariya abantu barabibona ariko iyo abantu bamaze gusohoka bose mu rugo bose bagiye basezeye bakubwira tuzagumana nawe tuzabana nawe ntabwo tuzagusiga wenyine ariko reka nkubwire iyo bamaze kugenda ikiriho kirangiye nibwo umenya ko umuntu wawe yapfuye nibwo ubibona ko yapfuye kuko urinjira mu nzu mugahura muri esikariye none uriya ni umugabo wabaraga mu gitanda kimwe ujya kuryama ukabona nawe uhari mu gito ukajya gusinzira wajya kumukoraho ukabura amubuze donc agiye gutangira kumva amajwi nabayeho numva amajwi gusa buri munsi nakumva umuntu avuze hasi muri salo nkumva niwe aratashe nakumva umuntu uhamagaye umwana nkumva niwe winjiye nakuzamuka gutya esikariye nkumva niwe ari ukuntu twahuraga agiye mu kazi nanjye yenda ndi kuzamuka cyangwa turi gukubitana mu gikoni ubwo nibwo agiye gutangira kumenya yuko umugabo we yawe ariko Imana imukomeze abantu nibamara kugenda nibwo azababara cyane birenze birakomeretsa azajya no tukaba abantu bazamube hafi nyuma yo kurangiza ikiriyo nibwo abakeneye abantu nagize abantu babiri batatu bambaye hafi cyane bakomeje kubana nanjye ndabashimira cyane umama bita mama Ariel umama bita mama Vanessa umama bita Yvonne akina yitwa Nyakinchasa muri komedi ya Kanyamukwego akazamo mama wundi bita mama Shuti bamfashije kurwaza kugeza ku munsi wa nyuma umama yarwaje umusaza wanjye akumba atazi ko nawe umwana we yapfuye atabize umwana we yarapfuye arabura numva binteye agahinda ukuntu we yamenye ko umwana we yapfuye atamurwaje ariko yaramfashije kurwaza nama byibuze nawe arwaza umwana we kumva ku munsi wa nyuma akamusezera abo bantu bambaye hafi cyane umukobwa witwa Diane Nina babanye nanjye buri munsi n'abandi bantu bansengeraga babana nanjye no mu bikorwa byanjye byiza byabayeho abantu babanye nanjye bose Imana ibahe umugisha bayivone n'abandi babanye nanjye ntabwo bansize kabisa none se sa alarme yabanye nanjye mu kiriyo yego
ikora ibintu byose byagombaga gukorwa bikeneye amafaranga ibikeneye abantu alarme ihagarana nanjye n'umuryango uriya n'umuryango ukomeye ku isi navuga nabonye nabaye mu matimu menshi ariko alarme bagira ishaka ryo kurwanirana cyane cyane ryo gufashanya cyo guhagarana n'umuntu mana yanjye mana yanjye zahora mbashimira ntabwo njya mbona ikintu kereka mfite nk'amafaranga abandi nubatse inonzu ni inzu ya alarme izagiteraniramo yabo pane yabari yo imana izagushoboze no kuri zabikora none sisa urumva turi kugenda tugana no ku musozo ariko nk'umuntu urumva ibihe wanyuzemo wowe byanagukomerekeje kandi bikanagukomeza nibyo madame cyangwa se mama pasteri wa Theo agiye gucamo abigenza ati kugira ngo azabicemo gitwari azabicemo neza nubwo bitoroshye ariko azabisohoke mu byukuri akiri intwari nkuko nubundi yabaye intwari akagendana na Pastor Théogène bakennye kugeza bari bagejeje maginga ya ngake wewe wabiciyemo warabibonye byari bikomeye biragukomerera wumva ibihe wanyuzemo neza neza bisa nibyo uyu mubyeyi mama pasteur agiye gucamo yego ari no gucamo uyu munsi nubwo nyine uri ya Dan ni petit frère ariko yari ameze nk'umugabo wanjye namufashe kurera abana bigiye kusa nabyo ngiye nuko nyine atari umugabo yego ari kuri ya mama afite akazi gakomeye icya mbere afite gukomeza bari abana nawe ubwo adakomeye abana bagomba kumureberaho kuko babonye ko papa yagiye abana iyo babonye mama yacitse intege bavuga ati menye imbere yacu hatameze neza tugiye guhura n'ibibazo papa arabuze niwe wakoze ibi n'ibiki n'iki none ubwo mama asiga abyuka arira akarara arira ni nk'aho mama abona ko ibintu bizamera nabi tugiye gupfa tujye kuba mayibobo kandi abana bafite ubwenge bumvise temonyaje z'ababyeyi babo tugiye kuba mayibobo nka papa ukuntu yatangiye ubuzima bwe natwe tugiye kujya ku muhanda natwe tugiye guhura n'ubuzima ikintu nabwira rero madamu pasteur ni ugukomera adakomeye ntagakomeye pe nta nubwo kugira ngo umubwire ngo akomere nawe ntabwo wamubwira uburyo ari bukomere ntibyoroshye ni ikintu gikomeye kubwira umuntu ngo ihangane ihangane ate hari umuntu wambwiye ngo ushasanga mana ngo ihangane ko Dani ni umwana wawe ni umugabo wawe nane munyine munyigishe ukuntu bihangana bate ko ngiye kwihangana byararangiye numvaga byarandenze uriya mama rero nubwo tumbwira ngo yihangane ariko uwakubaza formule yo kubwira umugore wa Pastor Theo ngo yihangane ntago wayimubwira irakomeye ariko agomba kumenya ko afite inshingano zo kurera bari abana afite umuryango munini Pastor yasize nubwo bose atazabishobora ariko abazashobora akeneye kuba afite imbaraga ibiriya bintu iyo ubigiyemo ukabihora muri kariya gahinda no kubitekereza no kurira Théogène ngiye nari ngiye kugira umutima wari ugiye kuzasana ko nari nsigaye nanirwa guhumeka byaramfataga nkananirwa guhumeka nkavuza induru nari mfite umukobwa ukora mu rugo w'umurundi kazi yarandeba akavuga ngo mama Kenzi ngo nge ureba amafoto ya tonto ari ukuntu narebaga ivuga nkayita mpinduka ukundi kuntu so rero madamu yihangane akomere akomeze n'abana kuko niwe bagiye kureberaho nubwo bitoroshye abana baba bagucunga bareba uko umeze kuko uburyo umeze nabo niko bahita kandi abana birabafekta ariko nazajya yumva ashaka nko kuboroga no kuvuza induru ntago namubwira ngo nazarije ntago byashoboka azagenda ngiye nagenda nkafunga icyumba nkakingaho nkarira nkavuza induru nkarira nkageza ahantu mbura umwuka nkasinzira ntabizi uko nasinziriye nabayo nasinzira narabuze ibitotsi ni ibintu abantu benshi bazi bashuti banjye ndyama hageze saa kumi nshaka ikiganiro ndeba kingeza ayo masaha cyangwa nkareba filime ya seri kugira ngo nzabone ibitotsi natangiye gusinzira ejo bundi uriya mugabo akambwira shiri ibi bintu ntabwo ari byo bibaze kuba ufite umugabo ariko mwajya kuryama ugafata ekuteri ukambara mu matwi kugira ngo urebe filime ubone ibitotsi kandi uryamanye n'umugabo nkamucunga nabona asinziriye nkabikora kugira ngo mbone ibitotsi ariko yakwicura akabona si bite sava uri kumva ekuteri turyamanye so arambwiye ati okay uzabiveho uzajya uzireka kuzira uhumirize gusa uryame funga amaso
bizagenda biza buhoro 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 ariko ari n'igihe nageraga kumva ndaturitse ndarize mvugije induru arabyihanganira mana yanjye nta kintu namubwira uretse kuzamukunda no ku ikindi kintu bakora hajya n'iki ibintu byose umugore asabwa gukorera umugabo njye naravuze ndi ready kubikora ko yakuye umugabo yambereye impano it's my gift navuga ko ari impano ikomeye imana yampaye rero nanjye ntago nzajugunya impano yampaye ni zahabu is like a gold ntago nzafata iyo gold njye kuyijugunya mu mazi nzamwitaho nicyo kintu nakora kuko sinavuga ngo sinakora iki nzamwitaho nzamukunda nzamwubaha nzamurwanaho nzamurwanirira ya nicyo kintu numva namukorera ubundi tugafatanya ubuzima hazabona ko yishimye nawe mu buzima atazicuza impamvu yashatse yego nukuri ni ikiganiro kinini reka nkushimire no kuri message ukomeje kuri uyu mubyeyi w'abana nakomere ari mu ntambara ikomeye ko bavuga muri Bible ngo nta muntu ugira ikigeragezo kirenze kwizera kwe cyangwa nabonaga cyarandenze kwizera ariko nawe yihangane akomeza abana nazajya abona byanze niba afite umushuti we azajya afata niba arimo turi ari modoka agende yicare kuri uwo mushuti we arire buryo ufite umuntu uriraho nabyo biraryoha arire kabisa arire atahe yarize kabisa atahagaruke mu rugo asekera abana abakorera ibyo agomba gukora abereke ko ejo ari heza abereke papa wabo ko ari ahantu heza nubwo ngiye mbivuga byari byananiye ariko nta yindi solution nakomere imana iri kumwe nawe kandi imana izamucisha mu nzira ziyo nzira zizashira ajye abona imana gusa yishima avuga ati no this is God yego reka mushimire cyane Safi nizere ko nukuri kino kiganiro hari isomo ry'ubuzima kibasigiye ndamushimiye cyane mu mushyigikire uzaduha indi ndirimbo nshya ryari mfite indirimbo nk'eshatu ziri muri studio mperutse gusohora ariko iyo nasohoye niyo naririmbye imaze amezi niya buriya niyo umugabo wanjye mutazayamuyitwaza amezi atatu ni menshi ni menshi ubwo hirwa arimo arabyumva ni menshi hirwa sincerite areke kundyamisha sincerite rero sincere ariko shakara risi nawe yaratomboye imana yamuha umugabo nyine uri sincere n'ubundi tekereza ko nyine izina ryabaye uryo muntu sincerite ni sincerite je te jure uriya mugabo nawe rwose Clarisse afite impano yego ajya ambwira ngo nge mbona umugabo wanjye atari mwiza ni mwiza ariko turasa nyamugira ni musaza wanjye umuzungu we ya ntuka sincerite rero arabyumva ko anjyamishije twongeye tujye gutekera abantu yego iherutse gusohoka niyo ubukwe niyo naririmbiye umugabo numvaga nta yindi mpano namuha namuhaye ibindi bigasaza ariko iyo ni impano izahoraho indirimbo zirahari muri studio ari iri kwa Petit Frere wa Sincerite ari muri Kenya nawe uramuzi heavy ubungubu niwe tuba turi gukorana hari audio zirimo ngomba gusohora zikajya kwa director kwa mukuru we famiye narayifashe audio kwa Petit Frere video kwa Grand Frere kandi baza bakora akazi kabo neza sinareka gushimira Sincerite cyane hirwa mbere umu director mwiza wumva akumva icyo ushaka akakubwira iki oya noneho nanjye ndamubwira okay jya ukora ibintu ubona ari byiza setu akambwira ibingibi hoya ibingibi yego niyo natangiranye nawe umuziki wanjye navuga umwana mwiza cyane okay ndagushimiye rero nanjye ndagushimiye Cassien cyane kuba warantumiye kuba dukoranye ikiganiro cyiza nkushaka narakubuze naraje ndiruka Kigali imbana nini kandi atari nini ariko naravuze byanga bikunda tugomba kubonana kandi ndishimye cyane kandi ndizera ko tuzakomeza gukorana kandi nanjye nzakwakira nzakwakira cyangwa nzagutumira nzaza nyine n'umuntu uri kudufata amashusho nazaza ndetse ntituzadukamera nasigara yitwa Mordekayi nawe azaza
Of course, Cassie episode. That's my name, Kabu.